Ese ashimwe bene data, ndabasoje mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro ikomeze ibane namwe aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Imana ikomeze ibiteho kandi bagirire neza, yaze kwifuza kwa buri muntu wese. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, reka dutangire dusenga. Turagushimye Imana nziza, tugushimiye neza n'urukundo dukunda, dushimiye ko abanye natwe ukaturinda. Mana wagize neza, warahabaye, waraturengeye, icyubahiro ni icyawe. Mwami, tugeze mu mwanya mwiza wo kuba imbere yawe, turakwinginze kugira ngo twese utuboneze rwose, udukure umugayo wose watugaragayeho, cyatuma tutaboneka imbere y'ubwiza bwawe, cyose gikurwaho mu izina rya Yesu. Kimara kutubabarira, tuguhaye karibu n'ikaze, ngwino ubane natwe muri uyu mwanya wo kumva ijambo ryawe, twemere ijambo ryawe ritubere impamba muri uru rugendo, kandi rigira aho ridukura n'aho ritugeza. Icyo twanze ni ukora ku mwanzi, duhagaritse ibitavuga Imana mu izina rya Yesu. Dutumiye Mwuka Wera kugira ngo abane natwe muri uyu mwanya, icyubahiro ni icyawe n'iteka ryose. Amen. Tugikomeza dusoma ijambo ry'Imana, dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, ibice 12, umurongo wa 35 kugera ku murongo wa 40. Reka some mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo uravuga ngo tube maso, dutegereje kugaruka k'Umwami Yesu. Muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake. Mumere nk'abantu bategereza shebuja aho agarukira ava mu bukwe, kugira ngo ubwo azaza nakomanga bamukingurire vuba. Hahirwa abagaragu shebuja azaza agasanga bari maso. Ndababwira ukuri yuko azakenyera akabicaza akabahereza. Naza mu gicuku cyangwa mu nkoko agasanga bameze batyo, bazaba bahirwa. Kandi mumenye ibi yuko nyirinzu yaba yamenyaga igihe umujura azazira, yabaye maso ntiyakunze ko inzu icukurwa. Namwe muhore mwiteguye, kuko Umwana w'umuntu azaza mu gihe mudatekereza. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bene data, ijambo ry'Imana ritubwiye ko tugomba kuba maso kandi tugahora twiteguye. Kristo rero ari hafi kuza gutwara itorero. Kristo ari hafi kugaruka. Ibimenyetso turi kubibona, ibimenyetso byanditse muri butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, ibice 24. Ibimenyetso byose uko byanditse turi kubibona, nibyo bihe turimo. Kristo rero ari hafi. Ba maso nanjye mbe maso, kugira ngo ubwo azaza gutwara itorero nawe uzazamurwe, ujye kubaho ubuzima bunejeje, ubuzima butagira ibibazo, ubuzima bwo guhimbaza Imana. Imana itugirire neza. Ngo muhore mukenyeye, ngo kandi amatabaza yanyu yake. Duhore dukenyeye, duhore twiteguye, kuko iyo umuntu akenyeye, ubundi iyo umuntu akenyeye aba agiye nko mu bukwe, cyangwa aba agiye nko mu munsi mukuru, cyangwa aba agiye nko gutembera. Natwe rero duhore dukenyeye, twiteguye yuko isaha n'isaha Kristo yaza. Imana itugirire neza. Kandi ngo amatabaza yacu yake, amatabaza yacu ahore yaka. Duhore dukiranuka, duhore dukora ibyiza, duhore twiyeza, duhore twirinda icyaha n'igisa nacyo, dukora iby'Imana ishaka, kugira ngo ubwo Kristo naza gutwara itorero azakuzamure nanjye anzamure, tujye mu ijuru mu munezero wacu. Imana itugirire neza. Ngo mumere nk'abantu bategereza shebuja aho agarukira ava mu bukwe, kugira ngo ubwo azaza nakomanga bamukingurire vuba. Imana itugirire neza. Ngo duhore twiteguye, ngo nk'abantu bategereza shebuja ngo yagiye mu bukwe, ngo kugira ngo ubwo igihe azaza agakomanga ngo tuzamukingurire vuba. Itegure mwene data unkurikiranye, itegure nanjye nitegure, kugira ngo ubwo Kristo azaza azasange twiteguye, natwe duhite tuzamurwa. Imana itugirire neza. Kwitegura ni ugukora iby'Imana ishaka. Umuririmbyi yaravuze ngo abazajya muri icyo gihugu ngo bazaba bambaye imyenda yera, ngo babike ikamba ry'ubugingo.
Imana itugirire neza. Ngo bazajya muri icyo gihugu ngo bazaba bambaye imyenda yera, kandi iyo myenda yera ntabwo ari imyambaro nk'iyi twambara, ahubwo ni imirimo myiza. Ni byiza uzaba warakoze, ni byiza nzaba narakoze. Bene data, nimureke dukore ibyiza, nimureke dukiranuke, nimureke twirinde ibyaha n'ibisa nabyo, nimureke twirinde ingeso mbi, nimureke dukore ibyiza, dukore ibyo Imana ishaka, kuko Imana ishaka ko dukora ibyiza. Imana ntabwo yifuza ko upfira mu byaha, ntabwo Imana yifuza ko mpfira mu byaha. Imana ntabwo yifuza ko ndimbuka, ngo icyiza ni uko umuntu yahindukira ngo akareka icyaha. Imana itugirire neza. Mwene data, niba hari icyo uri gukora kitanejeje Imana, niba hari icyo uri gukora kidashimishije Imana, hindukira, uce bugufi, usabe imbabazi, kuko Imana icyo yifuza ni uko wazabona ubugingo buhoraho. Imana itugirire neza. Itegure rero nanjye nitegure, kuko ngo hahirwa ngo abagaragu shebuja azaza agasanga bari maso. Hahirwa uwo Kristo azaza agasanga yiteguye, hahirwa uwo Kristo azaza agasanga yarakiranutse, hahirwa uwo Kristo azaza agasanga yarakoze ibyo Data ashaka, kuko abo ngabo bazahita bazamurwa, bazabona ingororano, kandi ikirutaho tubone n'ikamba ry'ubugingo. Imana itugirire neza. Mwene data, uri gukora ibyiza urahirwa, wowe uri kwirinda urahirwa, wowe amatabaza yawe ahora yaka urahirwa, kuko ngo Data naza azakugororera. Imana itugirire neza. Ngo naza mu gicugu cyangwa mu nkoko agasanga bameze batyo, bazaba bahirwa. Ngo kandi mumenye ibi yuko iyaba nyir'inzu yamenyaga igihe umujura azazira, yabaye maso, ntiyakunze ko inzu icukurwa. Imana itugirire neza. Bene data, ngo iyaba ngo nyir'inzu yakamenya igihe umujura azira, ngo yakabaye maso, ngo akarinda uwo mujura ntacukure inzu. Ariko ngo kuko atazi igihe umujura azira, niyo mpamvu uwo mujura aza agacukura. Ngo niko n'Umwana w'umuntu, ngo namwe muhore mwiteguye, ngo kuko Umwana w'umuntu azaza mu gihe mudatekereza. Imana itugirire neza. Ngo natwe duhore twiteguye, ngo kuko Umwana w'umuntu azaza mu gihe tudatekereza. Ngo hora witeguye, nanjye mpore niteguye, kuko Kristo azaza mu gihe tudatekereza. Azaza nk'uyu mujura, uwazasanga yarakiranutse, uwazasanga yarakoze ibyiza, uwazasanga yarakoze ibyo Imana ishaka, uwo nguwo azajyanwa mu ijuru. Ariko uzaba warakoze ibibi, uzaba warakoze ibyo Imana idashaka, uwo ngo azahezwa hanze hamwe na Satani. Imana itugirire neza. Mwene data, rero ikintu nashaka kukubwira ni uko ndi kukwibutsa kugira ngo witegure, nanjye nitegure. Kora ibyiza, wirinde ikibi, nanjye nirinde ikibi. Dukore ibyiza kuko twaremewe imirimo myiza muri Yesu Kristo. Imana yaturemeye kera kugira ngo tuyigenderemo. Imana yaturemeye gukora ibyiza. Imana yaturemeye gukora ibyo gukiranuka. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo nawe ukore ibyiza, ukiranuke, kandi itabaza ryawe rihore ryaka. Ubere urumuri abo muturanye, ubere urumuri abo mukorana, ubere urumuri abo mugendana, ubere urumuri abo musengana, ubere imbuto, wera imbuto zikwiriye abihannye. Imana itugirire neza. Bene data, Imana ishaka ko twera imbuto, Imana ishaka ko tugira itandukaniro, Imana ishaka ko dukora ibyiza, Imana ishaka ko duhumuriza abababaye, Imana ishaka ko dukora ibyiza byose kugira ngo nyuma izaduhe ingororano y'ubugingo buhoraho. Imana itugirire neza. Mwene data rero, ngo kora ibyiza ugifite uburyo, koresha iki gihe ufite, kuko reka nkubwire, uyu munsi niwo wawe, ejo ntuhazi. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo ukoreshe igihe cyawe neza, nanjye nkoresha igihe cyanjye neza, kuko ntago tuzi umunsi n'igihe. Mwene data unkurikiye, aha mu isi ntago ari iwacu, aha mu isi turacumbitse, iwacu ni mu ijuru. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo uririre iherezo
ryawe, uririre ubugingo bwawe, ita ku bugingo bwawe cyane, kubera ko muri iyi minsi abantu benshi bararangaye, abantu benshi barangajwe n'ibidafite umumaro, abantu benshi barangajwe n'iby'isi, abantu benshi barangajwe n'iterambere, abantu bari mu gahuge gakomeye, abantu bari mu gahuge gakomeye cyane. Ariko ndagira ngo nkwinginge ngo bamaso, kugira ngo utazasigara, kugira ngo utazasanga wararuhiye ubusa. Muririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo waba wararuhiye iki? Ngo wa munsi utabonye Yesu. Mwene data, waba wararuhiye iki? Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo wite ku iherezo ryawe, ririre ubugingo bwawe, ita ku iherezo ryawe, kuko twaje mu isi ntacyo tuzanye, tuzagenda nta kintu tujyanye. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo iby'isi byo kugutandukanya n'Imana, ngo mbese ni igiki cyagutandukanya n'urukundo rw'Imana? Ngo ni inzara se? Ngo ni ubukene se? Ibyo byose ngo ntabwo byabasha kudutandukanya n'urukundo rw'Imana. Nyemerera rero wikitandukanya n'Imana kubera iby'isi tuzasiga, wireke Imana kubera ibyo ngibyo uzasiga hano mu isi, wireke Imana kubera amafaranga, wireke Imana kubera ubutunzi, kubera ko ibyo ngibyo ni iby'igihe gito, ibyo tuzabisiga ntabyo twazanye. Nyemerera mwene data ukorera Imana utayiryarya, nyemerera ukorera Imana ukora ibyo ishaka, nyemerera ukorera Imana mu buryo bwiza. Imana irashaka ko tuyikorera dukijijwe rwose, dukiranutse, kugira ngo ubwo Kristo azaza azasange twiteguye. Itegure rero, niba waracitse intege, niba waragiye kure y'Imana, niba waratanye, haracyari ayandi mahirwe. Pfukama aho uherereye usaba Imana imbabazi, kugira ngo nawe igukure mu gitabo cyo kurimbuka, ikwandike mu gitabo cy'ubugingo, ubundi uze mu nzira nziza yo gukora ibyo Imana ishaka, kugira ngo nawe uzaraga ubugingo buhoraho. Imana itugirire neza. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo muri iyi minsi hari abantu bari gukora umurimo w'Imana ariko bakabivanga. Ariko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo abavuga ngo mwami mwami, ngo ntabwo ariko bazinjira mu bwami bwo mu ijuru, ngo kuko ngo abazinjira mu bwami bwo mu ijuru ni abakora ibyo Data ashaka. Ngo bamwe bazavuga ngo mwami, ngo ntitwahanuraga mu izina ryawe, abandi bavuga ngo twarabwirizaga, abandi bavuga ngo twasuraga abarwayi, abandi bavuga ngo twirukanaga abademoni mu izina ryawe. Ngo Data ngo azababwira ngo nimwumve imbere mwankoze zibi bimwe, ngo ntago nigeze kubamenya. Bene data, nimureke dukorera Imana dukijijwe, nimureke dukorera Imana dukiranuka, nimureke dukorera Imana tutayiryarya, nimureke dukorera Imana dukora ibyo ishaka. Ntago dukorera abantu wikigaragaza imbere y'abantu, ntago dukorera abantu, dukorera Imana, kubera ko niyo yaduhamagaye ngo tuyikorere dukiranuke mu gihe cyacu. Ngo Nowa, ngo Imana ngo yaramwitegereje, ngo ibona ngo yari umukiranutsi, ngo yarakiranutse mu gihe cye, nayo ngo arangije ngo Nowa ngo agirire Imana umugisha. Imana itugirire neza. Mwene data, ndagira nkubwire ngo nawe nukiranuka mu gihe cyawe, nukora ibyo Data ashaka mu gihe cyawe, nukora ibyiza, nawe Imana izaguha umugisha, kandi ikirenzeho izaguhe n'ubugingo buhoraho. Mwene data rero, kora ibyo Imana ishaka, wirinde icyaha n'igisa nacyo, wirinde ikibi n'igisa nacyo, kiranuka ku gato no ku kanini, irinde ibibi byose, kandi wishe mu mababa ya Kristo. Wemerere Kristo akubundikiza amababa ye, wemere Kristo akubera inshuti, wemere Kristo akubera umujyanama, wemere Kristo akubera umuyobozi, kugira ngo udatana, kugira ngo utasubira mu ngeso mbi, kugira ngo utajya mu bibi. Kuko uri kumwe na Kristo, ubuzima bwawe bugenda neza, kandi uri hano mu isi uzagubwa neza, nurangiza uhabwe n'ubugingo buhoraho. Mwene data rero, ngo komeza witegure, kandi ujye uririra ubugingo bwawe buri munsi, ukora icyo Imana ishaka, wirinde ikibi n'igisa nacyo, uzabona
ingororano nziza, kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo dore ndaza vuba, ngo nzanye ingororano, ngo buri wese mugororere ibihwanye n'ibyo yakoze. Mwene data, Imana iri hafi, Yesu Kristo ari hafi kuza kugororera buri muntu wese ibihwanye n'ibyo yakoze. Ese wowe uri gukora ibyiza? Ese uri gukora ibyo Imana ishaka cyangwa uri kubivanga? Niba uri kubivanga, cya bugufi, garukiraho usaba Imana imbabazi kugira ngo nawe uzagororerwe ibyiza, kuko ngo buri muntu azagororerwa ibihwanye n'ibyo yakoze, ngo ariko ngo akubirwe inshuro nyinshi. Niba uri gukora ibibi uzagororerwa ibibi, niba uri gukora ibyiza uzagororerwa ibyiza byinshi. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo ugarukiraho, uce bugufi, usabe Imana imbabazi, ikubabarire, ikwandike mu gitabo cy'ubugingo. Imana itugirire neza. Ntabwo nabura kubwira n'umuntu utari wakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe. Nawe igihe ni iki ngo mwakire. Uyu munsi ni wawe, umunsi w'ejo ntuwuzi. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo ufate umwanzuro, wakire Kristo akubera umuyobozi, akubera inshuti, akubera umujyanama. Gukurikira Kristo ntabwo ari ukuyoba, ntabwo ari ukubura icyo umuntu akora, nta nubwo ari ubujiji, nta nubwo biciriritse, ahubwo ni amahitamo meza. Gukurikira Kristo ntabwo uzabyicuza. Kugendana na Kristo niko guhitamo neza, ntabwo uzabyicuza, kuko muri Kristo harimo amahoro, harimo umunezero, harimo ubugingo, kuko ngo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Ngwino rero ube muri we, agukure mu gitabo cyo kurimbuka, akwandike mu gitabo cy'ubugingo. Reka dushime Imana kubwira ijambo. Data, mu izina rya Yesu turagushimye kubwira ijambo. Ijambo ryawe riratubwiye ngo tube maso, ngo kandi ngo amatabaza yacu yake, kandi ngo duhore twiteguye. Mana, turakwinginze kugira ngo uduhe kuba maso rwose, dukora ibyiza, dukiranuka, twirinda icyaha n'igisa nacyo. Mwami, abankurikiranye nabo ndabasengeye, bahe kuba maso, bakure mu gahuge, barinde ibituma bajya kure yawe, bahe gukiranuka ku gato no ku kanini, kandi ukomeze ubarindire ubugingo. Urakoze Mwami, ngo kiza abarwayi mu izina rya Yesu. Kiza Mwami abarwayi b'umubiri ndetse n'ab'umutima, biyereke kandi utanga amahoro yo mu mutima ku bayabuze. Gabanya abarimbuka wongera abakizwa. Mwami, turakwinginze n'abari bacitse intege bongerera imbaraga, kugira ngo nabo baze bagutegereze bari maso, amatabaza yabo yaka. Ngo turindire ubugingo ko aribwo buzakubona mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze kumvishe gusenga. Cyubahiro ni icyawe, buni iteka ryose. Amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ikomeze ibiteho kandi bahe umugisha utagabanyije, yongere bagarukeho, kandi ikiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo. Naho ubutaha. Bye.